Hello, nizere ko mumeze neza mbahaye ikaze kuri YouTube channel wacu ni byiza 30. Nibisanzwe njyewe wumva nitwa Eridad ngira ngo mumenyereye kuri iyi YouTube channel ku bintu byinshi bitandukanye ngenda mbagezaho bibungura ubumenyi umunsi ku munsi. Ubu rero uyu munsi nje kukwereka uburyo ushobora kugarura amafoto, video cyangwa audio ushobora kuba wasibye bigutunguye cyangwa sarundi muntu wahaye telefone akabisiba bijya bibaho cyane. Ushobora kubura amakuru yawe kuri telefone kandi waruki yakeneye cyangwa se ukabona utaru yakeneye nyuma ukayasiba. Urugero rekanze hano muri Firoz ngire ikintu nsiba ubundi nkwereke uburyo uzakigarura. Urugero rekanje kuri audio. So urabona iyi ni indirimbo yitwa Nowala ngiye kuyisiba ubundi mite njya kuyikorera recovery. Murabona ko iyi ndirimbo namaze kuyisiba. Hanyuma rero nubwo ubona iyi audio tuyisibye nago tuyisibye permanently, ubu ushobora gukoresha iyi app ukaba wayigaruramo. Iyi ngiyi yitwa Firoz by Gogo. Kugira ngo uyigaruremo igihe utayisibye permanently, uza kutu turongo dutatu ukadukandaho ugahituza hano handitse bin. Gusa hari na telefone unyura muri settingi ziba zifite ikitwa tarasha, ujyaho ukajya muri tarasha ukaba wagarura ibintu wasibye mu gihe utabisibye permanently. Tugiye kuza hano muri bin rero tuyisibe permanently cyangwa se nkwereke n'uburyo wayigarura. Uhituza hano ugaselectinga, hanyuma iyo ushaka kuyigarura uza hano handitse restore, ariko iyo ushaka kuyisiba permanently uhituza hano handitse delete. Bagusaba kubyemeza tukaza hano delete. Ngira ngo murabona ko ubu twayisibye rwose, ubu byarangiye. Hanyuma rero kugira ngo uyigaruremo cyangwa ugarure ibindi bintu, izindi data zawe cyangwa file waba warasibye permanently, turaza kuri Play Store tuyifungure dutegereze igihe irimo gufunguka. Hanyuma tuzemo hano kuri search button twandikemo delete media recovery. Delete ngira ngo ngiyi ihitiza delete the media recovery ni iyi ngiyi. Ugomba kuza making sure ko wa downloadinze application y'ukuri. Ni gutya imeze, ifite 4.5 MB. Duhita tuza hano handitse install. Ndagira ngo uze kwitegereza kuko biragoranye kuyestara, ntago ari nko kwestara izindi application zisanzwe. Turakanda kuri install dutegerezeho gatoya cyane. Okay, ngira ngo mubara murabona ko igenda nk'umurabyo kubera na application ngufi ntago yatwara umwanya munini wa telefone yawe, na application noya cyane. Tugiye gutegereza igihe irimo kwiinstala, hanyuma urabona ko yamaze kwiinstala. Tugiye kuza hano tuyifungure cyangwa se tuyikorere open. Utegereza gato ya urabona ni restore deleted media files from your phone. Hanyuma hano bahita bakwereka uru indimi
ugahitamo ururimi wumva ukoresha, hari icyesipanyoro, igiportugese, igifaransa, niki muri kubona ndetse niki. Hanyuma njyewe ndahitamo English. Get started, urabona iyo maze gukanda kuri get started mitanza hano. Hano urabona bari kumbaza ese nshaka kugarura video, nshaka kugarura audio cyangwa se hano ni restored, nibyo uba wamaze kugarura. Iyi application igarura video ndetse n'ama audio, ariko hari n'izindi zigarura amafoto n'izindi data runaka. Hano rero ndaza ngande kuri audio kubera nje nshaka kugaruramo audio. Hano baba bari gushakisha ibintu nasibye kugira ngo babinyereke, hanyuma mitemo ibyo nshaka kugarura. Hano bari kumbwira ko scanning yabaye completed, hanyuma bari kunyereka files za audio 26 nasibye, hanyuma ndaza hano kuri show deleted files. Ngira ngo ariko nubwo ubona berekana indirimbo umuntu yasibye cyangwa za audio umuntu yasibye, hano bakwereka na audio ziri muri telefone yawe zose. Hanyuma ugahitamo bakwereka iziri muri telefone yawe ndetse n'izo wasibye, hanyuma ukareba izo wasibye iziri kiri muri telefone ukazihorera. Hanyuma urabona izi zose harimo izo nasibye n'izikiri muri telefone, mita nshaka iyo nshaka kuristo waringa cyangwa se kugarura muri telefone yanjye akaba ariyo ngaruramo. Urugero ngereka ngarura iyi ngiyi, ndaza hano muri iyi foda irimo, mitenza hano nyi selecting, hanyuma nze hano handitse restore now. Utegerezaho gatoya, ngira ngo murabona ko bari kumbwira ko yabaye restored, ubundi bahita bambwira kubaretinga. Kubaretinga ni nko kubaharayika cyangwa se kubashimira. Of course nge ndaza hano no thanks, hanyuma nze hano kuri akangaka hano. Hano ni kuri back button, igihe ushaka gusubira inyuma utabikupiye icyarimwe nongere nsubira inyuma, again ndongera nsubira inyuma. Ndahita nza kuri ifoda yanditseho restored, ni ukuvuga hano bakwereka ibyo wamaze kugaruramo. Hanyuma narimaze gukanda kuri iriya foda ya restored cyangwa se ibyo nagaruyemo, hano bari ni muri video mitanza hano kuri audio. You are restored, the audios will appear here.
and then ukundi kuntu ushobora kuba ware wagaruramo amafoto uza hano handitse restore deleted photos. Hanyuma nizere ko iyi video uri buyiherayiki niba uri mushya kuri channel yanjye ukore subscribe. Naho ubutaha mu yindi video ndi kubategurira. Ciao ciao.